Ecco. Kiva hano tambika kikagira hariya unakora hakurya mureba ari Nyamata rani Nyamata kibanza ni iki kibanza ni iki ngiki gifite ubuso magana inani Alo? Sesi Ahmet lazım magane nane. Wakitonze ngarangiza no video ndi ku updatinga we. Leta nkwamagara. Oh, urabona ko ari Nyamata kirafite view. Hantu heza cyane haryoshye. Hari ubona ari amazu naho bita kunare Imaranyundo. Urahabona ni ahantu heza. Ikibanza gishaka make ya miliyoni icumi. Hano heza hateretse urahabona ikibanza ni iki hano barahaguze uyu musaza